Karibu ku Gasusuruko TV urubuga tubagezaho ibiganiro bitandukanye turabasuhuje mwebwe bakunzi bacu mudukurikirana ahantu hatandukanye hagati mu gihugu hanze hose turabasuhuje ku migabane itandukanye mugira amahoro y'Imana rero ngiye kubasuhuza nitwa Josiane Iradukunda ngiye kubagezaho uyu munsi ikiganiro nabateguriye cy'uburyo ushobora gutegura inkoko ariko wabanje kuyitogosa mu mata nkuko muri kuyabona ndabanza nyitogose mu mata nindangiza nyinyuze mu mavuta nkuko muri kubona muraza kubona uko bira birungo byose ndi bugende mbikurikiranya uko ndi kubibereka ahangaha ndasa kugenda mbinyusamo mugende mubibona ariko nabanje kwitogosa mu mazi no mu mata no mu bindi birungo muri buse kubona rero muze gukurikira kino kiganiro iyi nkoko irabiryoshye mbese ni uguteka inkoko mu buryo noneho buri special burenze ujye ubona inkoko zo mu mahoteli ukavuga si inkoko bayiteka gute kandi ari ibintu nawe ushobora kwitekera ukaba wayitegura iwawe ukayirya nta kibazo ufite rero iyi nkoko numara kumenya uburyo bayitegura hehe no kubona wenda ngo umugabo ngo agiye muri hoteli ngo agiye kugura inkoko azajya kubwira ngo uyimutegurire rero muze gukurikirana kino kiganiro ntago ari kirekire ni kigufi muze kureba uburyo kimbiteguramo muze kubireba namwe mwabitegura aho iwanyu mu rugo reka ntangire n'abatindiye murebe uburyo kimbitegura mfite isafuriya nk'uko muri kubibona ngiye kubanza nshyiremo inyama zanjye ndangiza nsukemo amata nsukemo amazi nshyiremo n'ibirungo muragenda mubona uko ndagenda mbikurikiranya mbanze mbitogose mbone mbinyuze mu mavuta reka noneho dutangire mbere kuko mbikora
Mwakoze kubana natwe rero muri video y'uburyo ushobora guteguramo inkoko iri speciale imwe barya muri hoteli. Kumuvuga ngo umusheri yambwiye ngo tusohoke tugire gute nta mpamvu wayihaha ukayitegura gutya urabona neza neza ni ya nkoko itabiriho ibintu by'ibirungo inyuma ku buryo ubona ko biri desert ukuntu cyangwa birimo akavuyo urabona ko uyu mutsi imeze neza rero muse kuryoherwa nimwitegura urabona ko iraryoshye imeze neza ibirungo byagezemo imbere niyo mpamvu mwabonye nagiye nkata kugira ngo ibirungo bize kwinjiramo imbere mwabonye uburyo bwose nagiye nyiteguramo hari icyo udasobanukiwe cyangwa se hari akabazo ugize wakwandika muri comment ukatubaza na kibazo twe tuba duhari ku bwanyu rero mwakoze kubana natwe muse kuryoherwa muri iri funguro ngiye na Josiane iradukunda Imana ibarinde turabakunda cyane kandi wowe utarakanda subscribe kanda subscribe uhita ukanda no kuri yonzogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugereraho igihe tukigishyiraho uhita ukibona ko tugira ibiganiro byinshi kandi byiza Imana ibarinde rero nko muri hose bye.